Urakoze kuri byose ubyumvise, nukorere mu kugenda Mana,
ujyane n'abagiye abasigaye nabo mu mirimo yawe nabukomeze ubashigikire ibiganza byawe bitugume hejuru mana utujye imbere mu kugenda umwe wese uko ubaho sitabimwe abamarayika babo bazunguruka ubwoko bwawe wa mugwanyizi amarika rikakisha mu ibarabara umuhuma amaso mukecekeshe mu izina rya Yesu ataza kubona n'umwe umwateza impanuka ibisukara amavura y'imiduga uyagumye barinde mu izina rya Yesu abana bavuye guheshwa izina ryawe tuzanezerwe tugaruka ngaha twese tugushimira mama urakoze kubyumvise mana kwivuga butumwa ryawe ugiye kudukoresha ibyo twumvise tuzabisangiza abandi iyo dukora mu kibana aho dutuye mu duturanye nabo bose mana ijambo ryawe ryame rigera kuri benshi dukoresheje mu izina ryawe rya Kristo bisabyemo twizeye nk'abana bawe tuzimura duhanga umubyeyi Nashechane ko Yesu aliwe mvugizi wacu Yesu mbwire kwa gato mu ijuru ibi ndakurikize rwa rutonde abiduhere kwiyubahisha bwa muzambo wa sinu kuna kuna kana kudiri shengero mu izina ryawe rya Yesu bisabye mu data tubisabishe izina ryo mwana wawe kinege Yesu ari kuri akati ya shereza amen Kuzagira icyumweru gihire bavukanye mwese muri Kristo